yuko muhatiriza agira ubwa mbwira ngo sindisco uzaje muri nyabarongo ntizakwanga ndangije bigera ubwo nange nshaka kubishyiramo imbaraga ndabyibuka afata umuhora wushyira mu nguni arambwira ngo irindi jambo ndagushwanyaguzamo kabiri kandi yarabikoraga yajyaga abikorera na mama ubwo buzima bwo kunywa madroge kubera ubuzima bwo mu rugo abandi bose bari abaririmbye uyu munsi byageze ubwo mfata urugendo ndagenda ndimo gucaracara ncano ku rusengero mba bari gusenga n'agatari ku bundi y'amana yajyaga itabara mama bakamukubita amafera beto ntape akajya muri serumu inda akayibyarira kuri serumu ntape ubu ngiye ntacyo yakora naragensiga nibagiye gufunga idirishya imvura iragwa hari mu kwa gatatu yinjira mu nzu naratashye nkutsanga matura yabaye amazi imisaro yuzuye amazi nkuyeho matura ngize gute nibwo nabonye cya gituro sima nshyashya yo kubwaka ntari yo kubwaka yibanga ahandi ku ruhande sima yaravuvutse ku buryo n'inshishi zirimo utazibona aka handi ni nshyashya rectangle ya metero ebyiri kuri 95 narahapima nakandagiramo nkagira ngo ni nka hano ku ruhimba aho narinde munsi harimo ingoma nazanye abagabo batatu bambwira ati mwana tuza izo saa yine z'ijoro nari mvuye gusenga nategaga umuntu ku nzira uwa kane niwe wambwiye ariko surabona atari igituro nkimara kubona ibyo byose kuri uwo mugoroba nari maze amezi atanu landlord ntiyanyishyuje uwo mugoroba nibwo nagiye kumva umuturanyi ari gukomanga hanegetse ndamubwira ati injira ngo landlord aragushaka bwishyura landlord tuvuganye ndamubaza kuki utanyishyuje mbere y'igihe ati siwe kuki utanyishyuye ndamubaze se nari kukwishyura utanyishyuje ibaza amezi atanu ntabwo umuntu yakwikije hashize amezi atatu utishyuye ari kunyishyuza iryo ibiri ngo ni ukundi ko kuzaba ngo mbukinge ngo ni ugutahasha hejuru y'igituro mu nzu y'imana ariko kubera ko imana iba yabyemeye iravuga ngo bibeho bikagira bite yewe bikabaho ugusenga kwacu kukugereho manura mahoro yacu twagukeneye mana ninjoro aho byose mbere na mbere mbanje kubashimira nshimira pasiteri nshimira namwe muhari na online church nabo ndabashimiye kubw'umurimo mukomeza kwitanga imbere y'imana mugakomeza gukora ntimucike intege ariko hari ingororano iki gitondo rero ndagira ngo tuganire amagambo ariko ameze nka password y'ubuzima bw'uyu munsi bitandukanye n'ubuzima twari turimo uyu munsi tugiye guhabwa password ati kubera iki hari igihe umunsi ku munsi uhora uri imbere y'ubwiza bw'imana ikakubwira ngo birabaye ariko ugategereza ntibikunde ejo bikongera bikaba ukagira ubwo wowe muri wowe indani muri wowe hahandi umutima wawe utangira gucika intege ukibaza gute biba buri munsi ariko nagenda nkategereza ntibishoboke hari impamvu ibibitera ndasaba umuntu uzi gusoma bibiliya byihuse abe hafi y'igitabo kubera iminota mike dufite abanza dusomere muri matayo ibice byaho 5:8 nahasoza undi ahita dusomera muri yobu 42 kugera umurongo wa mbere kugera ku wa gatatu ubwo ndi kurarika abahanga undi ahita dusomera mu barewi ibice 10:7 wa nyuma soreze mu migani ibice 4:23 uwa mbere twamwakira muri matayo ibice 5:8 hahirwa b'imitima bazabona haleluya imana wa kabiri muri yobu 42 igice cya mbere kugera ku cya gatatu amen
ushaka kugarukira ku murongo wa gatatu. Yobu aho ngaho yararimo yihana. Arimo yihana Imana iramwumva ndetse iramugenderera. Twihute dusome mu Balewi igice 10 murongo wa 7. Amen. Murakoze cyane. Nange reka mbasomere umurongo wo mu migani. Ibice byaho 4 umurongo wa 23 haravuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa kuko iby'ubugingo ariho bigize bite bikomoka. Aya magambo niyo mbazaniye muri iki gitondo. Si password. Nukubereke ari password. Nuko ubuzima tubamo bwa buri munsi ari igihe umuntu akubwira ngo birabaye ako ufite ibindi worosheho. Byangora cyane ukuntu Imana yagirira neza abantu bameze nk'aba farao. Farao turamuzi, ba Nebukadinezari. Urahari Imana yakugirira neza ndetse nta kure cyane habaho Imana itakura umuntu, ariko nta na kure habaho Imana itakura urutse umuntu. Ati kubera iki? Duhereye ku mugabo Dawidi. Yari umugabo Imana yari yarabonanye umutima uboneye, ariko Dawidi ubwe nawe yageze ubwo akora ikintu ndengakamere Uwiteka Imana ararakara. Ari umwami Dawidi, igihugu cye cyari mu rugamba, bari mu rugamba barwana, abagabo bose baragiye ku rugamba, igihugu cyose nta muntu wari waregeze asigara mu gihugu, ariko Dawidi we yari umwami, yari ahari kugira ngo asigara areberere igihugu cye. Arimo atambagira mu ngoro ye abona umudamu agiye gukaraba, Dawidi ngirarira mwica, niko Bibiliya ivuga. Ugiye muri Samweli wa 2 wabisangamo ku bice 11. Ngirarira mwica yifuza umugore, arangije kumwifuza mutumaho. Ndagira ngo nkubwire ngo kugira ngo wumve ese nuwe buremere bingana gute, kuko nta muntu icyaha gitinya, twese turi mu isi y'ibyaha. Dawidi arangije aragenda atumaho uwo mugore, amaze kumutumaho bakora ibyo bakora, arangije amutera inda. Kandi mu gihugu nta mugabo ugize gute urimo, bose bagiye ku rugamba. Uwo mugore umugabo we bamwitaga Uriya, aravuga ati se noneho ndabigenza gute, nibigaragara umugore wasamye mu gihugu ari njye mugabo wenyine ugize gute ukirimo. Bimucanze atoma kuri Yowabu, tubwire Uriya ko ngize gute mushaka mu gihugu. Amutuma haraza aramubwira ati none weho jya mu rugo wiruhukire, urugamba ururetse nzaguhereza igihe cyo gusubira mu rugamba, konji yawe naguteganyirije irangiye. Uriya aravuga ati ntibishoboka, ntago najya kwinezeza abandi bari mu rugamba. Dawidi arangije aravuga ati ni itegeko ry'umwami. Uriya nawe ati nyagasani, ati byaruta ukanyica, ati kuko n'abandi bari gupfira hehe ku rugamba. Dawidi biramucanga. Bimaze kumucanga ntago najya muri iyo nkuru cyane bitewe n'iminota dufite, gusa icyabaye Dawidi byaramushobeye aramureka asubira ku rugamba, ariko amwandikira ubutumwa bwohererejwe umugaba w'ingabo wari uyoboye urugamba, umugaba w'ingabo mukuru wa Isiraheli. Amwandikira ibaruwa nta muntu wemererwaga kugira gute kuyifungura. Nk'ubu ndakeka His Excellency aguhaye ibaruwa ngo uyishyire ministiri, ntabwo wemerewe kugira gute kuyifungura. Ariko iyo baruwa yajyanye yari imwicisha, yegejejeho bari ku rugamba, babona ni ibaruwa yasuzuguye umwami baramwica. Ariko bamwishe bazi ko avuye he iwe, kuko yari yoherejwe mu gihugu. Urumva Dawidi umugambi wari ukugira ngo ahishibize ibiti bya mugore w'abandi yagize gute yateye inda. Ariko Imana igenderera Dawidi iramubwira ati Dawidi ati iyo nkota imennye amaraso ntago izigira ivi wawe mu rugo. Dawidi abifata nk'ibiraho ngaho nk'umwami, byose ni iby'umwami,
ariko Dawidi n'ubundi uko yishe wa mugabo n'umwana we byagenze gutyo. Dawidi byageze ubwo no kurya bimunanira, ariko Imana iramubwira ati waryo utaryo ugomba kugira gute, umwana agomba gupfa. Ariko Imana igira neza, ari igihe Imana idutabara bigezeho bitagashobotse bitewe n'imitima yatubonanye. Imana yageze ubwo ibona Dawidi nk'umugaragu we wayikoreye, ari igihe Imana y'ubwayo irebera ku bikorwa byayo. Kuba wicaye aha ngaha ugasanga icyagutabaye ni iki wakoze hahise hawe utabizi, kuko sinzi impamvu turyama bugacya turi bazima abandi bagavugacya barangiye. Imana hari ibyo iba yibutse. Dawidi Imana imwibutse imutumaho umugabo bita Natani, yari umuhanuzi wa Isiraheli. Ibwira Natani iti genda umbwirire Dawidi yihane, ari kugende nk'umunyabwenge ukura bugiye bwami. Natani agira ubwoba ariko agenda mu mugambi w'Imana. Ageze kwa Dawidi ati databuja, ati iki gihugu cyawe harimo umuntu w'umukene ufite agatama kamwe yari yoroye, ati harimo n'undi mugabo w'umukire ufite intama nyinshi. Ati ariko uwo mugabo w'umukire yagize umushyitsi, aho kugira ngo ajye gufata intama z'abagemi imwe agenda afata ya kaka ya wa mukene aba ariyo yica yigaburira abashyitsi. Dawidi ati uwo muntu niba ari mu gihugu cyanjye agomba kugira gute, gupfa. Natani atariga ati databuja, ati ni wowe, ati ntuzi, ni gutya na gutya, ni gutya na gutya. Dawidi arangije ararambara aragira gute, arihana. Urumva ikintu kitatinye Dawidi ari umwami wa Isiraheli Imana yatoranije, nta muntu uyu munsi cyane. Ubundi njye nkunda kuvuga ngo ubuzima bwa ba sogokuruza bwabo ntitukabugendere, ahubwo twe tujye twisanisha n'ibyo baciyemo. Uyu mugabo Yobu nawe twabonye yari umugabo w'umutunzi cyane kandi utunganira Imana, ariko Satani aramusaba. Haleluya. Ndabona mwatuje cyane, gusa nibyo nkunda. Ntago nkunda abantu mbwiriza bakoma amashyi ntago ibyo uvuga babyumva. Uri ubwiriza bakoma amashyi ibyo uvuga ntago biba byumvikana, bimwe uravuga bigacaho kuko ari gukoma amashyi, ariko iyo uteze amatwi urumva. Uyu mugabo Yobu Satani yaramusabye, ndagira ngo nkubwire ngo uyu munsi ntacyo turi cyo, njye uyu munsi ntacyo ndi cyo, nshobora kuba naza ngo mvuge ngo Mana ngo urabona ngo wangerageje bingana gutya ngo warampemukiye, ubwo se Yohana aje baciye igihanga navuga iki? Kibazo gikomeye cyane, navuga iki njyewe? Haje Yesu wabambwe ku musaraba akajya aterwa imisumari ya 15, twe twavuga iki? Ariko Imana irabyemera kugira ngo bigire gute, bitugereho. Kubera yuko impamvu bari ababiciyemo ni ukugira ngo batubere urugero twe nitubigeramo tuzumve ko ari akantu kagize gute koroheje cyane. Njyewe wenda ntago tuziranye cyane, ako namaze amezi 5 ndara hejuru y'igituro mu nzu ntabizi, ndyama ninjoro amasaha yose naryamiro nkabyuka saa 9 z'amanywa. Amezi 5 iminsi 150 ndashira ntarabona igituro nakibonye. Amezi 5 ashize ntazi kwisimira, ubuzima bwarahagaze. Nari mfite amafaranga, njyewe nagize imyaka 15 ntunze amafaranga arenze miliyoni 2 bitewe n'ubuzima nakuriyemo. Ubuzima mu rugo twavukiye Kicukiro turi abakire, bigera ubwo mu rugo urabizi hari igihe ababyeyi bavuga ngo reka tujye kwiturira hanaha turabona Kigali igize gutya na gutya, mu kugenda bya bintu byose bibashiraho. Ako bimutse mfite imyaka 7 mvuka mu bana 9 nababwiye nimugoroba, birangira umwana wese agomba kumenya ubuzima bwe. Abana bo mu rugo uko ari 9 bose nta n'umwe wigeze wiga ngo asoze secondaire, usibye ngiye wabikoze kandi naribanaga nanirehirira. Icyo kintu muri kucyumva. Impamvu natunze ayo mafaranga nahise ntangira gucaboka nkiri gatoya, nkajya ngenda nkashaka abakirano twari twimukiye n'inyabyondo murahazi bamwe na bamwe bari mu bubaka ibizu by'ibisenge, nkagenda nkajya ngenda nkinjirira abantu ngenda agakeca nzi kwinjira cyane n'umurimo w'Imana uzanyorohera. Amena. Nkagenda nkabwira abakire bakampereza ibiraka, nkashyiramo abakozi b'abagabo nkabakoresha ku munsi nkasagura nk'ibihumbi senkani by'inyungu. Amafaranga ndayadepa, kwiga ntibyaba ikibazo, ubuzima bugenda neza. Nsoza kwiga secondaire mfite ibibanza 2 niguriye ku giti cyanjye. Ariko navukiye mu buzima bw'abarokore, papa ari umupasiteri, nubwo nyuma yaje gusa naho aguye hasi bitewe n'ubwo buzima. Mama ari umutambyi uhora ku ruhimba ari umudiyakoni, ariko njye nakuze nk'inzoga kubera ibikomere nari mfite bya data. Gusa uyu munsi naramubabariye.
kwa yageze ubwo mubana 9 ni nanjye usa na benshi kubarusha bose mba mfite agasura ka buri umwe umwe akarambira ngo ntago ndiso kubera iki nashakaga kwiga kandi adashaka kugira gute guhara umwana wega we yaravugaga ngo ko natunze nkabatunga muri Kigali muri abana 9 niza ngahe ariko ngiye nabona vision turi kujyamo nkabona biragoye kuzabaho ntaragize gute yuko muhatiriza agira ubwo ambwira ngo sindisko uzaje muri Nyabarongo ntizakwanga ndangije bigera ubwo nanjye nshaka kubishyiramo imbaraga ndabyibuka afata umuhora wushyira mu nguni arambwira ngo irindi jambo ndagushwanyaguzamo kabiri kandi yarabikoraga yajyaga abikorera na mama ibaza umuntu utaratinye kuvuza umubyeyi igikovu mu gahanga afite inda y'amezi 7 ya bucura bwacu amara amezi 2 muri sero urumva ngiye yari kundebera izuba se muragira ngo ni imikino ariko ndashima Imana kubw'ibyo byose byagize gute byaratambutse kandi umutima wanjye ugera ubwo buhoro ubwo buzima bwo kunywa madroge kubera ubuzima bwo mu rugo abandi bose bari abaririmbye uyu munsi ahabwo ubu ngubu mukuru wanjye agize abagore babiri niwe wari umutambyi wa danje ku ruhimbi ako ngiye bazaga mbabwiye ikibwiriza cyo mu kabari nagira ati cyazi cyo nababwiraga narabwiraga ati ngiye nzakizwa nshaje ngiye gupfa kuko ngiye nzajya mu ijuru sinzaba nkamwe kandi bavuye gusenga ako ndashima Imana ko nakijwe byibura ari umuntu nagirira umumaro kuko hari igihe uyaturireho ibintu bikakubaho ako ngiye nshimye Imana ko ibyo niyatuyeho bitambayeho kubera ko ijambo ry'Imana riravuga ngo nimba umaze gukizwa ufite uruhare rwo kugira abantu uzana ku mwami Yesu bagahabwa ubutumwa bwiza nutabikora utyo amaraso yabo azakubarwaho kabone nubwo wabukijijwe bingana iki kabone uko wabukiranuka gute kose ariko nubabwiriza ubutumwa bwiza cyangwa niyo wamuzana nubwo utabishoboye ukamuzana hano akabwirizwa gakizwa weho nubwo we atagira umutima uboneye Imana ishaka uruhare rwabo warurangije Imana ntago igira gute imukubaraho bundi gukizwa bisobanuye ikintu ukubwiriza nawe ubutumwa bwiza urumva ngiye yo mbikora ngiye gupfa ntago n'umundi Imana ntago yari kuzagira gute ntago yari kuzambona mu buryo yashakaga kuba yarambonyemo nkiri muto rero ubuzima bwarakomeje nsoje kwiga nababwiye ko nari ngize ibibanza bibiri niguriye ndakomeza covid soza ko nasoje mbere ya covid gatoya covid soza nguze ikibanza cya gatatu kubera iyo mirimo y'imvune narwaye impyiko ndwaramara ndwara n'igifu bambuza kuzongera gukora imirimo y'imbaraga ubwo nari gukora iki business kugira ngo mbeho nari maze imyaka ubu ngubu maze imyaka 8 nibana ntabana no mu rugo urumva ko ari igihe kinini ntago nari kubaho nubwo ibyo bibanza byari bihari ntago nari kuzajya ngenda ngo nkure imitaka rimwe ngiye kurya kandi ntari busubire hehe mu rugo byarangiye ngiye gukora ama business ikibanza cya mbere ndakigurisha naguze 700,000 ba miliyoni n'igice ni amafaranga menshi cyo gihe 2021 none dore ikibazo cy'abantu buratwize tugira ikintu cyitwa analyzing nyinshi ntangira kujya mfata akanya nkaho ntagize ibyo nkongo nkubite mbangura ngo ngiye gukora business research najya muri business research nkasanga zara failings ese ndakora iki kandi amafaranga uko ari ahantu ari ndi kuyanywera umugabo w'inshuti yanjye umwe arambwira ati se Philippe kamafaranga ashize atubumaze gukuronkanga iti ati havuyeho 200 ati mu cyumweru kimwe desa zari zigiye atubwira bona bigomba kugenda bitete cyakoze ati ngwino nkwereka akantu wakora kazakungura vuba ati ngwino wiyororere inkoko se yarampaye igitekerezo cyiza namubaze se papaganza yitwaga papaganza ko worora inkoko z'amagi uri umumotari uragenda ukabona amafaranga ukazizanira ibiryo nge ni nziza na amafaranga agashira ibindi byo kurya zirabikura he arambwira ati wewe noneho zana inkoko z'inyama z'umweru zimwe za saso uzorore zizajya zibagirwa iminsi 45 nurangiza ugenda uzana izindi project yawe izagenda byihuse naragiye inkoko ndazizana inkoko 400 ariko ibyumweru 2 za nkoko zahise zipfa zose miliyoni n'igice irangira ibyumweru 2 ubwo ibindi byo na bya bibanza bindi byari bisigaye nabyo byari sebishe nisanga ndi mu mujyi wa Kigali ndi kuba ubuzima bwo gukora icyo bita distribution kujya namamariza inganda nabwo ndakora bya bibanza byarashize
ngeze ku rwego noneho maze kubona harano nabonye deal unyukuro miliyoni n'igice mba mu gashambureta ndabaga te singomba kugumyama hano akakuvugi batanagaturitsa bakansanga mu bakantwarira ibyo mfite reka nshaka inzi ihwanya n'amafaranga ngeze gute maze kugeraho tariki 26 z'ukwa 10 mwaka ushize nibwo nisanze muri yanzu nari mfite abahungu twabanaga babiri ngengira usizi na rubavu mu rugendo nyirinze umporera nawe muri shike ndamwishyura bajya muri yanzu bagezeyo bimukemo mu masambiri basanga nta matara arimo saa 5 z'ijoro nibwo nari ngiye muri bisi ngira usizi nibwo bampamagaye bambwira ati boss banyitaga boss ati twoherereza amafaranga tugura amatara inzu tugiyemo nta matara arimo ako kantu umugazi game naje nyuma y'icyumweru ya minota kibaye kibazo naje nyuma y'icyumweru nsanga barimo mpita nkomereza mu bwo buzima umunsi wa mbere ndayemo nibwo nahise mbyuka saa 9 z'amanywa abandi bigende batanahari byamaze amezi abiri babandi baragiye n'ibintu byanjye barabitwaye kuko bari barabonye ko nazezengeye ubwo nkigeramo iminsi itatu nari mfite telefone ya 250 yahise ipfa ikintu cyaramuwemo n'itaburo bamaye senkani nguri ya kabiri nayo irapfa hashize ibyumweru bitatu maze gupfushamo smartphone zihenze eshatu na gatushe ebyiri ubuzima mpita mbaho nta telefone y'amafaranga nshiraho nkajya njya kabiri mu cyumweru za ndwara zahahise ntangira kongera kurwara amara amara akabyimba bampa gahunda yo kuba najya kubagwa sehashika ako ndashimira Imana ko ntabazi byageze ubwo mfata urugendo ndagenda ndimo gucaracara ncano ku rusengero mba bari gusenga naga tari ku bundi ya mana yajya gitabara mama bakamukubita amafera beto ntape akajya muri serumu inda kayibyarira kuri serumu ntape ubu ngiye ntacyo yakora nuko nisanze mu rusengero ubundi se nari kuzakizwa Imana ibifite ahizagukura jyewe ubwanjye mbabwije ukuri sinza aho nari kuzatabarirwa iyo ntako ibyo nari mfite uko ibyo nari mfite ngiye mbere nkira gasore hari nk'udufoto njye ndeba kuri Facebook nari mfite agatuza gapima nk'ibiro bitanu kubera ibijimu twajyagamo mvuga ati aho nzahurira na papa nzamusekura ntanza naho byinje narakoze ubundi umuntu wakoze ibaba hari ukuntu agendamo urumva ntago nari mfite igaruriro mfite udufaranga tunshuka nda gasore ariko byiruka ntago nari kuzabona aho ngarukira Imana itagira gute idashyiraho umupaka ndagenda njya Shiro ubwo nari mvezanya Nyamirambo nca Shiro numva bare guhimbaza Imana nkuko umuntu yacana urugura kumva umuziki wanyura mukuruye nuko nisanze mu nzu y'Imana biragenda cyakoze nahise nsaba kuko nari mboshywe nziritse aho nabaga ndi amezi atanu ntago nabwiye nkuru wenda tuzagira undi mwanya uwari unshinzwe mu kazi nawe yaraje ngaje ngo kumfasha we byaramukubise amezi abiri yonyine nahise asubira aho baricara ubu iwabo baratamika ko byararaga binaduhondagura bituni gutagira ngo ni ugusinzira gusa umunsi nagiye gusengaho wa nyuma mvuga naragiye nsiga nibagiye gufunga idirishya imvura iragwa hari mu kwa gatatu yinjira mu nzu naratashye nkutsanga amatura yabaye amazi imisaro yuzuye amazi nkuyeho maturangize gute nibwo nabonye cya gituro sima nshyashya yo kubwaka ni nkari yo kubwaka yibanga ahandi ku ruhande sima yaravuvutse ku buryo n'inshishe zirimo utazibona aka handi ni nshyashya rectangle ya metre 2 kuri 95 narahapima nakandagiramo nkagira ngo ni nka hano ku ruhimbaho narinde munsi harimo ingoma nazanye abagabo batatu bambwira ati mwana tuza izo saa 4 z'ijoro nari mvuye gusenga nategaga umuntu ku nzira uba kane ni wambwiye ariko surabona atari igituro nkimara kubona ibyo byose kuri uwo mugoroba nari maze amezi atanu landlord ntiyanyishyuje uwo mugoroba nibwo nagiye kumva umuturanyi ari gukomanga hanegetse ndamubwira ati injira urandiro daragushaka bwishyura landlord tuvuganye ndamubaza kuki utanyishyuje mbere y'igihe ati siwe kuki utanyishyuye ndamubaza se nari kukwishyura utanyishyuje ibaza amezi atanu ntabwo umuntu yakwishyuje hashize amezi atatu utishyuye ari kunyishyuza iry'igihe ibiri ngo ni ukundi ko kuzaba ngo mbukinga ngo ni ugutahasha hejuru y'igituro ngo mwishyure iry'itandatu ndamubwira ati ibyo nakoraga narahombye ngiye mu rugo n'ubundi mpamagaye narangije kuzinga amafaranga yawe cyakoze sinya kwambuye nzayaguha ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi barategereje ubu barategereje azi ko nzayamwishyura ariko Imana igira neza nzayamwa ubundi ijambo ry'Imana riravuga ngo ukugirira nabi jya umugirira neza
nzira nyinshi rizacamo nkagira gute nkamwishyura. Twavuga byinshi ariko reka duhagarakiraho ngaho kubamya ntago aribwo bwatuzinduye. Gusa biba byiza iyo abantu baganira banaziranyeho. Ni byinshi n'ibirebire ibaze n'amezi atanu ubwo ubuzima bwose ako Imana igira gutya. Gusa icyo nakubwira cyo icyampameje ko ari imyuka mibi yari igiye kumpwanya nuko umunsi naviriye muri iyo nzu naragenge Nyamirambo nihanerega mu gakinjiro ntago ariko nese ugira ngo natinya kwavuga mu gakinjiro k'umujyi ndi Nyamirambo mfite senkisi mu mufuka ntumbaza aho nari nazikuye njya kugura icyayi kugira ngo nkigorobereze aho ntaho kurara ntaho kugira gute nta nshuti n'inshuti waba ufite mu mezi atanu yaba yarakwibagiwe. Ngezeyo aho natse icyayi mbona ipusi irazengurutse inyicaye ibumoso. Hashize nk'iminota ibiri ihicaye nta icyayi ntibarakizana haza abarokore baje nabo kwirira ipirawu. Bicaye hano ku ruhande abagabo babiri umwe arayitokesha aho kugira ngo igende irazenguruka ijya ibumoso. Ndahava njya ahandi ubwo mvuye Fadari njya ahandi niba bayita muri karibu simbizi. Naho ndagenda igipusi nacyo kiraza kinyicara iruhande. Ati mu izina rya Yesu ndahava njya hagatatu muri visiti Rwanda umva ukuntu dayimoni ari akagabo utagira ngo batubwira ngo toka shitani n'abantu boroheje. Ngiye muri visiti Rwanda mfite senkisa icyayi banca 700 ndahava cyakoze njyaho bita ngo nimba ari makoko ninjiramo mbona barakimaye ndakinywa bigeze saa munani naho barambwira ngo erega turafunze sohoka wigendere. Ndagenda njya mu mujyano kuri Beka nkicara mbona ipusi iturutse hepfo kwa Makuza irazamutse iratoye iraza yicara ikibono neza imbere yanjye mu ntambwe nk'eshatu. Umujinya unyishe mpagurutse ngiye kuyikubita ishoti iriruka nkiragenda ijya hepfo kuri niba ari Ecobank iriya muri zirandara. Hashize iminsi itatu iyo pusi ikindi nkaza na Kanombe hose ndimo ntembera ubu nabikubwira ntubyumve gusa wabibaza street kamera z'imihanda ugiye kimihuru ukajya usacinga buri tariki zose saa munani z'ijoro saa cyenda Kanombe hose iminsi icumi yarashize ndara hanze nambara neza gurikiye imyenda rwose nari nyifite utagira ngo ni yaka kanya nta muntu wandeba ngangire ni muhinga mesengi sari gena ajyaga mu rusengero nakicara nka gurutya hagati Imana imfashe umuntu twicaranye aze kumpa igihumba aho kugira ngo agitura kimpenge kwirira nkabona agiye kugitura nkabona ari genda ntagiye nkahita nsohoka nkirukanka.